muri system nge ndashaka kuzasobanukirwa system yariyo umuntu agomba kujyamo iruti yo kuba umunyarwanda utuye mu nyarwanda system yakabaye yo kuba uri umunyarwanda at least niyo tujye kora nko mu gihugu nko mu bihugu tuvuga dushaka gutera imbere nkabyo cyane cyane nk'igihugu cyacu dushaka kuvuga ko igihugu cyacu ari Singapore ya Afrika ibyo ni ibintu bishoboka ariko muri Singapore bafite principe bagenderaho kugira ngo uburu bushoramari uturutse mu kindi gihugu ujye gushora imari muri Singapore icya mbere nuko ugomba kuba hari ikigero hari urugero abadepite bicaye ba settinga baravuga ngo umushoramari uzaturuka hanze ya Singapore akaza gushora imari mu gihugu cyacu agomba gushyiramo abantu bangana gutya kwijana mu bakoza zakoresha bivuze ngo abo bantu nubwo igihugu kishingiye kuri capitalism ariko gifite n'uburyo bwo gufasha abene gihugu kugira ngo bose bagere ku bukire bose bumwe nongeye kubaha ikaze inshuti bakunzi ibo mu bavu TV online nize ariko bumeze neza aho muherereye muri hirya no hino abari mu burasirazuba bw'u Rwanda mu burengerazuba mu majyepfo no mu majyaruguru nabari mu mujyi wa Kigali mwese ndabasuhuje cyane cyane rero abari mu mujyi wa Kigali tubashimira ko mukomeza kubana natwe bamwe mu nyamuna twandikira tukabibona ndetse nabari hirya no hino ku isi hose abari muri leta z'u Rwanda za Amerika abari mu Burayi abari muri mu Bwongereza abari mu Bufaransa abari mu Buholandi ahantu hose hagiye hatandukanye abari muri Malaysia abari mu Buhinde hose ibihugu byose byo ku isi nziko mukurikira akanye nzi neza ko mukurikira umubavu TV online aho muri rero aho muri hirya no hino abagiye guhaha hatu hatandukanye yaba bari mu bihugu by'ibituranyi ibihugu byacu duhana imbibi n'u Rwanda Uganda Burundi Tanzania ndetse na Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo turabashuhuje cyane tubifurije rero gukomeza kugira ibihe byiza cyane tubaye ikaze rero mu kiganiro gitambuka ku mubavu TV online nkuko rero twabibasezeranyije ko tugiye kujya tubaha updates z'uko ibintu bihagaze n'uko bimeze tukakora analyse zigiye zitandukanye ku bintu bigiye bitandukanye uyu munsi rero twagarutse turabashimiye cyane nabandi bari hirya no hino gusa ikintu nagushishikariza nana gukangurira no gukora subscribe kuri YouTube channel yacu ahantu handitse ijambo subscribe hasaho ngaho nakajambo kumutuku uhita ukabona kugakirikaho yurangije bahita bakwereka akazogera kari iruhande rwako nako kagakirikaho kugira ngo ujye ubona notification y'ibiganiro byose dukoze iyo nzogera nizaje kwibutsa ngo umubavu TV online ushize ikiganiro kirebe niko kamaro rero n'ugufashanya rero iyo ubikoze gutyo biradufasha nawe bikagufasha kugira ngo ubashe kubona amakuru mu buryo bworoshye kandi bwizewe ubushize rero twari twaganiriye ku bintu bijye bitandukanye tuganira kuri factor for social economic development tubiganiraho tuvuga izigera mu 10 ibintu bishobora kukwereka cyase kugaragaza ko igihugu kizatera imbere cyangwa se kiri gutera imbere cyangwa se abaturage bacyo bateye imbere izo factor rero twarazibabwiye zigera muri 10 wenda twabivutsamo nkeya aho twavuze kuri level of technology tuvuga kuri level of entrepreneurship tuvuga kuri climate ya investing tuvuga kuri climate ya political tuvuga kuri financial climate tuvuga kuri availability users resources tuvuga ku bintu bigiye bitandukanye tubigarukaho tutanga ingero zigiye zitandukanye twavuze cyane cyane kuri entrepreneurship uburyo bwo kwihangira imirimo tugaragaza uburyo hari imbogamizi nyamara hari politike nziza yo kubishyira mu bikorwa ariko uburyo ibintu bigenda bishyirwa mu bikorwa nibyo twagiye tugarukaho tugaragaza ko kugira ngo ubungubu uzatangira ikarito cyangwa ucuruza ubunyobwa ubashe gutera imbere ubashe kugera ku ntera ishimishije bigoye nyamara hari uburyo bwiza bwo kwigisha kwihangira imirimo mu buryo butandukanye ndetse no mu mashuri hose ibintu byagiye biba bishyirwamo muri za sections zitandukanye waba wiga section yariyo yose waba wiga mekanike waba wiga imyuga hose bakwigisha uburyo ugomba kwihangira imirimo nta kindi rero kubera yuko uburyo bwo gutanga imirimo no kuri ubu ngubu ubona yuko abantu imyanya iruzuye ahubwo agomba kuboneka noneho ubundi buryo bushya bw'imirimo mishya igomba guhangwa noneho iyo mirimo ahubwo akaba ari itanga akazi kandi ibyo rero nta handi bigomba guturuka usibye mu ba young entrepreneur abana bakiri batoya bakizamuka dore ko usanga n'abantu benshi igihugu gifite ndetse n'isi yose ndetse na Afrika usanga ari abakiri urubyiruko bityo rero akaba ari rwo rukwiye kwitabwaho
gahunda zose ziza zikaba zigomba kuba zireba urubyiruko ntabyo kwikanyiza nandi byo kugira ibintu bya munyangere cyangwa munyumvishirize n'ibindi bigiye bitandukanye abantu umva mu matwi yawo kurikirana ukumva ko bihari. So rero uyu munsi nta kindi tugarukaho usibye ko twababwiye ko tuzakomeza tuvuga kuri indicators for social economic development, ibimenyetso noneho uyu munsi noneho turavuga ku bintu ibimenyetso ibintu bibigaragaza ku igihugu cyateye imbere ibyo ni ibiki. So nibyo tugiye kurebaho rero turavuga ibintu bigera hafi mu icumi ariko noneho turi buze gutinda ku bintu bigera nko muri bitanu cyangwa bine nibyo turi buze kugenda dutindaho cyane ibindi turabivugaho mu ncamake ariko tugiye kubabwira ibintu icumi bigaragaza indicators zigaragaza iterambere mu baturage cyangwa mu gihugu cyangwa mu mugabane runaka ibintu bibigaragaza ni ibiki ni ibiki bagendera bavuga ngo igihugu iki niki cyateye imbere igihugu iki niki cyateye imbere abaturage bacyo bateye imbere bareba ku biki. Ibyo rero nibyo tugiye kugarukaho nta kindi rero kugira ngo ibi bintu byose tugiye kujya tubategurira ujye ubasha kubikurikirana na kindi bigusaba usibye gukora subscribe no gusura umubavu.com ikinyamakuru cyandikira online. Izi nkuru nk'izi ngizi muzisangayo ndetse niyo ugiye kuri YouTube ukajya hari hashakirwa ibintu n'abantu ukandikamo umubavu TV online uhita ubona ibiganiro byose tugenda tukugezaho na video atandukanye interview duha abantu bagiye batandukanye ibyo cyangwa se umusaruro mbumbe w'umuturage cyangwa se umusaruro mbumbe w'igihugu mu kuvuga ngo umuturage ku mwaka yinjiza ngahe igihugu ku mwaka cyinjiza ngahe. Ibyo rero ni biri muri bimwe bigaragaza indicators za social economic development. Mu magambo arambuye GDP ni gross domestic product. Kuri GDP y'u Rwanda ingana na biliyoni 9 cyangwa se miliyari 9 na miliyoni 511. Miliyoni 9 na miliyoni 511. Ayo ni amafaranga igihugu cyinjiza ku mwaka. Ni amadolari. Ni miliyari 9 z'amadolari. Noneho iyo ugiye kureba kuri GDP rank uburyo duhagaze noneho kuri ubu ngubu mu bihugu byose uko ari ibihugu bigera mu 189 usanga u Rwanda ruri ku mwanya w'143 iyo ni imibare ya 2018. Noneho kuri GDP growth usanga mu mwaka w'2016 u Rwanda rwari ruri kuri 6.0%. Ubwo ni ukuvuga ngo mu mwaka w'2016 u Rwanda uburyo rwazamutseho byari 6.0%. Noneho mu mwaka w'2017 buzamukaho igice kimwe bigera kuri 6.1%. Noneho mu mwaka w'2018 buzamukaho 8.6%. Mu mwaka w'2019 kugeza ubu ngubu mu gihembwe cya mbere byagaragaye ko turi kuri 7.8%. Kugeza ubu ngubu niho turi. Noneho GDP per capita yo usanga turi ku mwanya w'172 aho kuri rank mu buryo baturankinze turi ku rutonde muri 2018 usanga duhagaze aho ngaho. Noneho GDP per sector yo usanga muri agriculture turi kuri 33.8%, twajya kuri industry ugasanga turi kuri 17.6%, kuri service turi kuri 51.5%. Ayo mibare niyo muri 2017. Ni ukuvuga ngo inflation ni bya bihe umuntu ashobora kugeramo tuvuge nk'iyo mu rugo ukwezi wenda mwakoreshaga nk'5,000 ni urugero ku kwezi ariko ntabwo bishoboka. Dufate nk'urugero wenda ku kwezi mukonsoma 50,000. Noneho igihe bavuga ko byabaye inflation ni igihe bya 50,000 wabijyanye ku isoko noneho ntibirangize ukwezi icyo gihe habayeho inflation. Icyo gihe rero niko biba byagenze. Turi kuri high GDP per capita icyo bareberaho cyangwa se indicators iyo iyi mibare iri high uburyo abaturage babayeho. Nk'ubu ngubu nitujya kureba mu Rwanda umuturage umwe ku mwaka akoresha amadolari 791 kuri ubu ngubu muri 2018 niko
byari bimeze niki mibare igaragaza nuko uvuga ngo byibuze yushize nko mu manyarwanda usanga nk'umuturage ashobora gukoresha ibihumbi 750 ku mwaka ubwo ufashe ibihumbi 750 ukagabanya na 12 ushobora kubona amafaranga umuturage afatiraho ariko noneho wajya kureba iyo bivuze ngo aya mafaranga 750 tubonye no kuvuga ngo aya mafaranga nayo baba bafashe kuko hari n'ushobora kwinjiza miliyoni 200 ku mwaka barabafata rero bakabahuza n'uwinjiza 50,000 ku mwaka n'urugero ntago ariko byanashoboka ko hari abantu bashobora kugera ariko umuturage mu Rwanda ashobora gukoresha nk'idolari rimwe ku munsi n'abajya munsi yayo ibyo rero nibyo ni imwe mu mpamvu igaragaza ko igihugu cyateye imbere tugiye rero kuri high really gross national product nayo iri mu bireberwaho standard of living uburyo abantu babayeho umusaruro mbumbe w'igihugu noneho imibereho y'ukuntu abantu babayeho standard of living uburyo abantu babayeho uburyo abantu bakoresha ibyo barya uburyo abantu bambara uburyo abantu enjoyinga ibyo byose standard of living bayirebaho nayo kugira ngo barokarize igihugu bavuge ngo ibi ni ibimenyetso nuko uburyo bwo kubaho nabwo buba buri ku kigero cyo hejuru buba buri hejuru buri high tugarutse rero noneho kuri high level of literacy noneho imibare y'abantu bize muri icyo gihugu ingana gute nko mu Rwanda muri 2012 imibare yagaragazaga ko 38% abo bantu bize bazi gusoma no kwandika muri bibiri mu mibare igaragaza uburyo abantu bize mu Rwanda muri 2012 byagaragaraga ko abantu bangana na 38% ari bo bize noneho muri bibiri bari 34.4% bigaragara ko biyongereyeho 3.8% gutyo mu buryo bwo kwiyongera mu bize mu myaka 10 nuko byagenze n'icyo kigero byari biriho ubu ngubu wenda bishobora kuba byariyongereye bitewe n'abasohoka buri munsi ku wundi iyo rero level high level of literacy nayo igaragaza uburyo igihugu cyateye imbere cyangwa se kiri mu bihugu biteye imbere iyo rero tugeze kuri iyo nacyo ni indicators ya gatatu tujye kuri indicators ya kane aho tuhasanga life of expectancy noneho imyaka abantu barama ingana gute irazamuka nko mu Rwanda usanga no kuvuga ngo abantu baba bafite byibuze kubaho kugera ku myaka 67 si ukuvuga ko tudafite abasaza bo bari mu myaka 90 80 70 ariko baba bahuje n'abandi bapfa bari munsi y'iyo myaka muri 30 muri 35 gutyo bakabihuza iyo mibare bakayihuza basanga mu Rwanda ikigero cyo kubaho kigeze ku myaka 67 muri 2018 niko iyo mibare yazamutse bivugwa ko rero iyi mibare yazamutse cyane ku buryo byageze no ku kigero cya 3.8% mu buryo bwo kuzamuka mu buryo bw'imibereho yo kubaho iyo ni kuri expectancy living uburyo bwo kubaho life of expectancy noneho rero indicators ya gatanu ariyo tugiye gutindaho cyane ni high level of employment iyo abantu bari mu gihugu bafite akazi iyo ni indicators igaragaza uburyo ubw'imibereho y'abaturage cyangwa se igihugu uburyo kibayeho giteye imbere ibi ni ibimenyetso bibigaragaza tugeze rero kuri level reka tugaruke ku iwacu mu Rwanda abantu 52.5% muri 2019 iyo mibare niki bigaragaza no kuvuga ngo abo bantu bafite akazi barakora 52.5% noneho 14.5% nta kazi bafite ni abashomeri muri makeya noneho wajya kureba kuri labor force by occupation ni ukuvuga ngo ni ibintu bibokipa iyo mirimo bayikora hehe cyane ni hehe biganje akazi kiganje hehe ahangaha icya mbere akazi tusanga kiganje muri agriculture niho
akazi kiganje kuko 75% n'ibice bitatu ku ijana bose bakora mu buhinzi n'ubworozi n'ukuvuga ngo nibo benshi abantu dufite bafite akazi 75% n'ibice bitatu ku ijana bafite akazi twajya rero mu handi hantu abantu bakora ni muri industry nayo ifite 6.7% ku ijana twajya handi dusanga muri service 18% ku ijana iyo ni imibare yo muri 2012 naho niho abantu bakora muri service zitandukanye muzabona abantu bakora mu bigendanye no gucuruza amatike y'indege mu bigendanye no gucuruza service zitandukanye mujya muzibona mugiye nko kuzaka irembo iki turimo twose utuntu twose dukorwa bakaguhereza ikintu service yo kujya ahantu y'ubukera rugye donc ibintu nk'ibyo ngo byari ko bataguhaye ibintu biri tangible bifatika icyo gihe nibyo twita service noneho rero ahangaha nitujya kureba kuri employment 52% usanga aribo bantu bafite akazi twajya kureba tugasanga 14% akazi bafite ibi ngibi umuntu ashobora kubitekerezaho akabyibazaho cyane tukanabihuza na cya kindi twavuze cya entrepreneurship nicyo bavuga cyo kwihangira imirimo aho bavuga ko buri mwaka agomba guhangwa imirimo 120,000 iyo ibyo byose wajya kubireba ugasanga abantu mu buryo bwo gukora no kwihangira imirimo ntabwo ari ahantu hari flexible horoshye ku buryo bworoshye kwihangira imirimo ni ikintu numva ko bakwiye gushyiramo umuhate cyane ku buryo kwihangira imirimo biba ari ibintu byorohe buri wese ku buryo abikora akumva yorohe buri wese akaba yorohe akaba hariho nk'ibintu bibigaragaza ko guhanga imirimo byoroshye kuko nta kuntu umuntu yaba adafite igishoro cyo gushora ngakora umurimo nurangiza n'uwashinze mu gihe ataramara n'amezi abiri utangira umubwira turatanga ipatante 60,000 uratanga umusoro wo ku kwezi 5,000 cyangwa 6,000 uratanga umutekano w'2,000 wajya gukusanya utuntu wakubitaho n'umusoro w'inzu n'ubukode bw'inzu wakubitaho n'iki n'amazi isuku ugasanga umuntu kugira ngo azave ku rwego ariho biragoye ahugaze akora asubira inyuma gute niba ukoze uyu mwaka ari tante wawe wakugurije igishoro cy'100,000 ukagishora ugakodesha inzu undi anko wawe akagutiza 50,000 bikaba 150,000 ugakora ejo bundi ukwezi kutarashira ukundi gutashye ukajya kuguza mukuru wawe nawe akakuguriza andi 50,000 yandi warayamaze usiga ubona nta kintu usigaranye ugiye kugira ngo wishyure umusoro ugumemo cyangwa wishyure ubukode ugume ukore icyo gihe bizaba ari ibintu bitoroshye bizaba ari ibintu bisaba umugabo bigasiba undi niyo mpamvu rero uburyo bwo kugira ngo abantu barusheho guhanga imirimo cyane nuko ibi bintu byoroha abadepite bicara mu nteko ishinga amategeko bakareba iki kintu bakavuga bati bagashyiraho nk'itegeko rivuga riti umuntu uzatangira umurimo tuzatangira kumusoresha wenda nyuma y'imyaka 2 nibwo azatangira gusora nyuma y'imyaka 3 azatangira gusora ajye afata ibitabo dore ko igihugu kiri abantu 68% bazi gusoma no kwandika ni abantu batari bakeya bivuze ngo umuntu wese watekereza gukora yaba azi no kwandika no gusoma yaba yaranashe no mu ishuri yaranize secondaire wenda yaranayirangije dore ko hariho amahirwe agiye atandukanye ariko tuzagenda tugarukaho nabwo tukareba ko ibi bintu biba bitarimo n'imbogamizi zindi zitandukanye ariko noneho kwihangira umurimo bizafasha abantu igihe hazaba hariho uburyo bworoshye bwo korohereza abo bantu bari gutangiza iyo mirimo noneho umuntu niba avuye atangiye gukora atishyura umusoro bizafasha wa muntu gukora atera imbere hanyuma rero tugarutse kuri iki kintu nuko bizafasha abantu bakihangira imirimo bagakora bagatera imbere hanyuma ba bantu batangira imirimo ntibayivemo ahubwo hakiri kare ahubwo bakomeze bayikomezenyemo bakomeze bakore bahe n'abandi akazi bityo akazi kiyongere n'iyi mibare tubona ikiri hasi cyane yiyongere kuko 50% ni ukuvuga ngo 1/2 mu bantu 2 uba ushobora gusangamo umwe akora undi adakora n'uhagararanye n'umuntu ujya umenya ngo umwe arakora cyangwa ntakora muri 3 uvuga uti umwe n'igice arakora undi ntakora so ubwo rero urumva ko ibyo ari ibintu biteye impungenge cyane hanyuma rero ahangaha kugira ngo igihugu bavuge ngo kiri mu gihugu gifite iterambere cyangwa se abaturage babo bateye imbere barebana improvement of health facilitation uburyo bwo kwivuza bukorwamo cyangwa se abantu bafashanya nko mu Rwanda dufite mutuelle de santé nubwo igenda inengwa
kudakora neza rimwe na rimwe ugasanga abantu bajya kwivuza ariko imiti bakabaringana kwa muganga cyangwa se ugasanga n'imyumvire y'abaganga nayo igomba kugihinduka cyangwa se ugasanga abantu barambura mituweli ugasanga abantu ntibishyura neza ugasanga mbese ugasanga umurwayi we arahangayika yagiye kwa muganga kandi ari ikintu cyiza ugasanga hari nabifasha cyane cyane nk'abantu baba bakomeretse bahuye n'impanuka zigiye zitandukanye ariko akaba hari n'abandi n'ubundi n'abandi batagerwaho n'iyi miti we do sante abantu idashobora kuvura aba hari uburyo rero bwinshi bwo kuvuza abantu mu buryo butandukanye hari ibyo rero yo bihari ku gihugu biba bigaragaza ko icyo gihugu kiri gutera imbere iyo tuvuze rero improving shelter no kuvuga ngo n'ubwugamo cyangwa se abantu bikinga uburyo bwo kubaho abantu bari mu mazu yabo abantu bikinga aho baba guti ntaga abantu benshi bakodesha ntaga abantu benshi baba mu nzu zidafashije zidasobanutse iyo rero hari uburyo bwo kugaragaza ko abantu bafite ahantu baba batuye bikinga nabyo biri mu bintu bigaragaza igihugu gifite cyangwa se ni indicators of social economic development noneho iyo tugiye kuri access to clean water uburyo bwo kwaccessinga amazi nago nagerageje gushaka imibare y'abanyarwanda bafite amazi kuri ubu ngubu ariko nzi neza yuko iri hasi ndetse hari n'intego nyinshi zigenda zifatwa zo kugira ngo iyi mibare ibashe kuba yakwigira hejuru usanga hari ingamba nyinshi rero zo kugira ngo ubundi ikintu cya mbere bimwe mu bigaragaza ko leta ya ferinze cyangwa se itageze ku ntego zayo ni igihe abaturage badafite amazi hari ubuzima bw'ibanze abantu bagomba kuba bafite batajya babura hari n'ibintu usanga bigomba kuba bidahenze ku bantu harimo nk'amazi n'ibindi bintu bigiye bitandukanye ahangaha rero twavuga consumption per capita cyangwa se ikigero cy'ibyo abantu barya ibyo abantu bakonsoma nabyo biri ku rwego rwiza abantu barya neza tutumva ngo hari abana barwaye bwacya ngo hari abana bagwingiye biriya nabyo biri mu bintu bishobora gutuma igihugu batakirokariza ngo bavuge ngo iki gihugu gifite social economic development twavuga rero nanone no kuri availability of goods and services ibyo nabyo biri mu bintu bigaragaza ko igihugu kiri kugenda gitera imbere kidevelopa gitera imbere ahangaha rero kuri iki kiganiro cyacu cy'uyu munsi mu buryo bwo kugira ngo tubereke uburyo igihugu ibimenyetso bare abantu bashobora kurebera bakavuga ngo iki gihugu kiri mu bihugu byateye imbere kiri mu bihugu bibayeho neza abaturage babo babayeho neza ni igihe umusaruro mbumbe w'umuturage uburi hejuru twarebye ko mu Rwanda kuri ubu ngubu ugeze ku mafaranga amadolari ya Amerika 791 dusanga u Rwanda rwinjiza ku mwaka miliyari 9 na miliyoni 511 by'amadolari ya Amerika tureba ku kigero cyo ku cha employment level high level ya employment tureba uburyo imibereho ikigera abantu life expectancy uburyo abantu ikigero babaho usanga mu Rwanda abantu bashobora kubaho kugera ku myaka 67 turongera tureba level ya literacy uburyo abantu bazi kwandika cyangwa se ikigero cy'abantu bize mu gihugu dusanga nko mu Rwanda turi ku kigero cya 68% twagiye tubagaragariza nko muri employment ahantu abantu baherereye bakora akazi cyane dusanga ari mu buhinzi n'ubworozi aho 6.7% ni abantu bakora mu nganda 18% nako ni abakora muri za serivisi zitandukanye ubutaha tuzareba noneho uruhare rw'abashoramari muri development y'igihugu nibyo tuzibandaho cyane tuzareba uruhare rwabo muri development y'igihugu ndetse tunarebe n'ibintu bishobora gutuma igihugu kiba donc tuzareba ingaruka za politique mbi ku gihugu n'uburyo byafekta ekonomi y'igihugu cyangwa se n'uburyo byafekta abaturage mu buryo bwo gutera imbere tuzabirebaho byose tujyanye tubigarukaho tuzakomeza kugenda tubirebaho byinshi cyane tuzakomeza kugenda tubisobanukirwa ariko dukomeza kuvuga ngo abantu ni bakomeze bashaka uburyo bahanga imirimo bakore nta ubagize ubitambitse kuko iyo urebye usanga hari abantu benshi bashaka kurya ariko ibintu batakoreye ugasanga abantu bashaka kurya abandi ugasanga abantu bashaka kwitambika muri business z'abandi ugasanga abantu umuntu agiye ari kwishabikira
ugasanga ntu hari ibigo byinshi usanga bitaka bati twebwe ntidushobora no kubona uburyo bwo kwaccessinga ku masoko runaka ugasanga ati urajya ahantu bati se system ako ngenda ashaka kuzasobanukirwa abantu banabizi bazansobanurire iyo umuntu agiye nko kwaka ahantu tuvuge n'urugero nk'isoko bati sari muri system ngenda ashaka kuzasobanukirwa system yariyo umuntu agomba kujyamo iruti yo kuba umunyarwanda utuye mu munyarwanda system yakabaye yo kuba uri umunyarwanda at least niyo tujye kurangwa mu gihugu ho mu bihugu tuvuga dushaka gutera imbere nkabyo cyane cyane nk'igihugu cyacu dushaka kuvuga ko igihugu cyacu ari Singapore ya Afrika ibyo ni ibintu bishoboka ariko muri Singapore bafite principe bagenderaho kugira ngo uburi ubushoramari uturutse mu kindi gihugu ujye gushora imari muri Singapore icyambere nuko ugomba kuba hari ikigero hari urugero abadepite bicaye ba settinga baravuga ngo umushoramari uzaturuka hanze ya Singapore akaza gushora imari mu gihugu cyacu agomba gushyiramo abantu bangana gutya kwijana mu bakozi azakoresha bivuze ngo abo bantu nubwo igihugu kishingiye kuri capitalisme ariko gifite n'uburyo bwo gufasha abene gihugu kugira ngo bose bagere ku bukire bose bumwe izo ni ibyo ni ibintu basetinze bashyiraho ariko iyo systeme yacu ntago numva ikintu yo kuri umunyarwanda systeme ikwera imina gute nge ntago ndabyumvisha nta nubwo nzi niyare yo gusambyumva nabantu nk'umunyamakuru ngenda mbyumva nkumva abantu bati se utari muri systeme se ese ubwo how what is system systeme iruti yo kuba umunyarwanda ni iyi abantu bare buriya abantu arega baje bareka kwikunda niba hari abantu bakize hari ibintu bikunda kugarukaho cyane ariko wenda bitaragaragaza neza n'imibare ku buryo abantu babishingiraho banabyemeza ugasanga abantu bavuga ngo utunze mu Rwanda ngo bwikuwe n'abantu bakeya ngo mu gihugu ariko nta mibare bigaragaza mfite ishobora kuba abandi bayifite ariko ubwo tuzabishakisha nitunabigura ariko ibyo bintu nabyo umuntu akwiye kuverifya akareba ese koko mu Rwanda ubutunzi bw'abantu buri mu maboko y'abantu bakeya bifite sizihe ngaruka ku bandi batoya ugasanga ikintu cyo gukundana ku banyarwanda cyarashize na umuntu nushake ubare nushake upfe nushake ugire gute ibyo bintu ugasanga ntabwo abantu babyumva kimwe nyamara twari tugeze ku kigero cyo kubana neza no gukundana kuko twaciye mu bibazo bikomeye cyane bikakaye twanyuze mu nzira nyinshi zikakaye twarababaye abanyarwanda barababaye baza amateka y'igihugu cyacu barayazi abanyarwanda babaye hanze barababara abanyarwanda babaye mu gihugu barababaye abantu bose usanga mu nzego izo arizo abantu abanyarwanda bagiye bahura n'ibibazo bitandukanye ku buryo usanga ari nayo mpamvu kuri ubu ngubu usanga benshi bahagurukiye gukora ariko hakaba hakiri inzitizi abantu bakwiye gukura mu nzira kugira ngo buri muntu wese nabona mugenzi we yiyumvemo ko akwiye kubaho nk'uko nawe abayeho buri wese aha amahoro mugenzi we ibintu bigende neza ibintu abantu bishimira igihugu kuko turi mu bihugu bifite biri ku mwanya mubi mu bihugu bifite abaturage batishimye ibyo ntago ari ibyo rero nubwo twavuga ngo turi gutera imbere nka Singapore abaturage bababaye ngo se bitumari iki niba batishimye turi mu kumwanya mubi turi ku mwanya mubi mu gutanga ibitekerezo abantu nabo turi ku mwanya mubi muri freedom of expression turi ku mwanya mubi muri mu buryo bwo gutanga ibitekerezo muri demokarasi ntabwo turi ku mwanya mwiza ibyo bintu rero nubwo imyaka 25 ishize ntago ari imyaka mikeya igihugu cyongeye kwiyubaka ni imyaka myinshi ni generation umwana wavutse muri icyo gihe ni umwana ufite ububatse urugo abenshi bafite ingo abandi barangije amakaminuza barangije ama PhD abenshi bize neza bageze kuri urwo rwego yakuba ku rugo yaje donc ya ari ibintu byinshi yakora yanakwemererwa kuba umuyobozi mu nzego za leta yakwemererwa kuba umuyobozi ahantu hose hatandukanye donc abo icyo gihe rero ni gihe kinini ni gihe kitari gitoya iyo myaka ni imyaka myinshi bivuze ngo rero abantu bakwiye gusubiza amaso inyuma bakareba bakavuga ngo ni iki dukwiye gukora ngo kiduteze imbere aho guhora dusubizananya inyuma twebwe ubwacu abanyarwanda dusubizanye inyuma ugasanga umuntu ntiyishimiye umugenzi we katera imbere ugasanga umuntu yicaye ahantu ariko ntiyumva yuko hari undi wazamuka ngo agere ku rwego rwiza rushimishije so ibyo rero nidutashyira hamwe ngo dufatikanye nta kintu bizatumarira tuzahora hasi nk'isabune tuzakora dushonga ntabwo tuzakora dutera imbere
kuko tuzahora duhanganye n'ibintu bitumvikana bitanasobanutse biturutse ku buryo abantu batumva ibintu kimwe kandi bundi ntabwo kutumva ibintu kimwe n'undi ntabwo byakabaye kuba ikibazo kuko nge ndamvuga ngo hari ibintu Imana itigeze ishobora ntabwo Imana yigeze ishobora gufata ibitekerezo by'abantu bose ngibihuze nta nubwo Imana yadufashe ngo twese itugire abantu basa kuko nsanga abantu bashobora guhindurwa n'ibintu byinshi bigiye bitandukanye bashobora guhindurwa na miriye barimo ahantu batuye ahantu bavukiye uburyo bugiye butandukanye ushobora gutuma tutanahuza ibintu byinshi bitandukanye niba ibitekerezo rero bidashobora guhura ni ukuvuga ngo mu by'Imana yaremye harimo ibyiza n'ibibi ibyo rero nibyo bituma bifatikanya ibitekerezo bitandukanye by'abantu batandukanye nibyo bihurira hamwe bikabyara ikintu cyiza niba umuntu abona uko ibintu bigenda gutya undi akabibona ukundi ntabwo hamuvebe ahubwo buri wese narebe ni mukore balance ya y'ibintu muvuge muti ibyinshi nibi ibike nibi ngibi reka dukurikize rero hari ibyinshi ibyo bitekerezo rero by'abantu nico demokarasi ivuga la majorite cy'ikonde bareba la majorite yo bagiye no gutona no mpamvu tuvuga ngo umuntu niba habaye amatora aciye mu mucyo ibintu byose ariko twe kubye kunengwa umuntu yemere ibintu bigende neza niyo mpamvu ibitekerezo bimwe ntago ari byiza hari nibindi bishobora kuva handi bikaza bikajya mu kintu bikakigira cyiza niyo mpamvu abantu bakora bakajya inama niyo mpamvu habaho inama ntabwo rero habaho inama zo kugira ngo ibitekerezo bimwe biyobore muri iyo nama runaka yateguwe ahubwo abaho niyo havuze kujya inama ni ukuvuga ngo bya bitekerezo bindi bya handi nabyo biraza byunganira ibindi bigende neza niyo mpamvu rero Imana yaremye abantu kandi batandukanye ndetse ibintu byo kuvuga ngo twese raduhuze tugire kimwe ntago yabonaga bitazaryoha mu maso yayo ntago byari buryoshye niyo mpamvu usanga abantu bagiye batandukanye usanga abantu yararimye abagufi karema barembi karema ninge ababyibushya banamutse gutyo kugira ngo ishusho yabo uburyo buryo iyo batembera burya babiryohe biba biryoheye kubireba so rero ibyo bintu biryohera Imana reka natwe bituryohere murakoze cyane ndabashimiye cyane rero kuri mwese mwakomeje gukurikira iki kiganiro mbibutse ko ari akagaruka tuzatukomeza kugenda tukibagezaho umunsi ku munsi ndetse mbibutse ko kugira ngo ibi biganiro kugereho no gukora subscribe ku Mubavu TV online ndetse ukanasura umubavu.com kugira ngo ubashe kubona amakuru agiye atandukanye hirya no hino tuba twabakusanyirije tukayabagezaho ndabashimiye cyane rero ikambashimire kandi mukomeza mugire ibihe byiza bye bye